Adi bumwe uyu munsi turi ku wa kane tariki 25 z'ukwezi kwa kane umwaka 2024. Tukaba twinjiye muri studio za radio bumwe dukurikira rwose twumva indirimbo tukarimo twumva mu kanya ariko tudatumuka tureba mu biyaga bigari uko ibintu bihagaze tureba mu biyaga bigari uko ibintu bihagaze. Nongeye tunashimire abo baririmbyi bombi rwose barimo kugenda bakora mu mirya batwohereza ubutumwa, batwohereza message bagomba bashaka kugeza ku Banyarwanda, hakaba hari n'izindi nyinshi cyane ziri mu nzira ziza. Banyarwanda n'Abanyarwandakazi, rero umunsi nk'uko bisanzwe tuje duhita tumanuka mu karere k'ibiyaga bigari tugiye kureba uko ibintu bihagaze, nk'uko buri munsi tuvuga ku mutekano mu karere, ipfundo ry'umutekano mucyo dufite mu karere ushingiye hariya mu Rwanda. Turimo tureba ikibazo gikomeye cyane, aho tumaze iminsi turi mu burasirazuba bwa Congo, intambara zirimo zikomeje cyane, imyiteguro irimbanyije rwose, aho tuvuga ko ibyanze bikunze, ikibyimbye kigiye guturika, ibi byose biragaragara cyane nyuma y'aho umuntu bita Paul Kagame amaze hafi imyaka 2 igiye kugera rwose, yaratije rero ziriya ntambara. Yitwaje ya wa mutaka umbrella ya M23 kuko twese tuzi neza ko atari M23 ngo ari RDF ikoreshwa n'aba imperialist, kuko turavuga ngo hari tipo Paul Kagame ukoreshwa n'aba imperialist zino western country, kandi koko kibigaragaza nta kindi murimo murayibona mwese. Turabizi neza ko Kagame ziriya ntambara arimo azirwana on behalf y'aba imperialist. Mu by'ukuri wavuga ko ari mu mbuto wazutse ntabwo yababeshye, wavuga ko ari tipo wo muri kinyejana cya 2021 ntabwo yaba yibeshye, kubera yuko nimba ashyira ubuzima bw'abanyafurika mu kaga kugira ngo we n'aba imperialisti bakorana bamugumishe ku butegetsi byumvikana n'agatsiko bari kumwe, ariko mutari mu nyungu z'abanyarwanda ndetse n'abo mu karere. Intambara ngo zirakomeje cyane, zirakomeje, ibintu bikomeje kugenda bigaragara ko rwose yaba FIDC n'abafatanyabikorwa bari kumwe barimo bategura intambara kandi ishobora kuzasadukana cyangwa igaturikana karere. Niramwibuka neza mu mezi 8-9 ashize, hari intelligence y'Umuganda yavuze ngo intambara yo muri Kongo ikazasaduka, ngo hari ibihugu bibiri bishobora kuzasambuka, ngo tuzareba icyo bishatse kuvuga ko niba atari Kongo izasambuka, icyo ngo ni u Rwanda cyangwa Uganda, kuko abari muri ziriya ntambara turabazi cyane cyane ariko u Rwanda bigaragara ko mu by'ukuri rusa naho ruri hariya ngo rugiye kurwana ibihugu bitandatu. Ibi byose tukaba tumaze iminsi tubona ko bamaze iminsi bafite propaganda killing machine inyuriye muri ya miyoboro yabo, ya mizindaro yabo, bamaze iminsi barimo rwose ubona ko bari gushaka kwanduza isura y'u Burundi. Burundi bwaguze imihoro ngo bwohereza imbonerakure muri Congo ngo kwica abatutsi bo muri Congo, ariko mu by'ukuri bavuga byo muri Congo turabona iyo intelligence za radio umwe aho twakomeje kugenda tureba murimo bitambuka i Burundi, bikaba bigaragara ko Kagame na RDF iyo bafite gahunda yo guteza umutekano muke mu gihugu cy'u Burundi, kubera yuko ingabo z'u Burundi zibamereye nabi hariya muri Masisi. Mu by'ukuri wavuga ko impamvu batashobora kugira muri Rubaya ari kubera ziriyangabo z'abarundi ntabwo yaba yibeshye, kandi kuko ibi byose buri munsi twavuze tubwira abantu, ariko si ubundi mu by'ukuri Banyarwanda n'Abanyarwandakazi, Paul Kagame turabizi ko ibi byose akora atabikora mu nyungu z'Abanyarwanda, abikora mu nyungu ziwe n'agatsiko, mu nyungu z'aba imperialiste bano Bongereza mwarabibonye barimo gushaka kohereza impunzi z'Abanyaburayi ngo zijye ziza mu Rwanda. Ibi bintu mwabona, ariko Banyarwandakazi mujye mureba mu maso, mucane ku maso nimba Kagame yigeze kuvuga ikintu kimwe. Nuko Abanyarwanda, sinzi Abanyarwanda niba mujya mufata umwanya mukanariza amagambo ya Kagame, kuko biri mu mutwe akenshi na kenshi arabisohora. Umuntu bita Paul Kagame yigeze kuvuga ngo ntimuzatangazwe nuko hari igihe igihugu cy'u Rwanda kizaba gituwe n'abanyamahanga gusa. Aha hantu kuki mudakora triangle ngo murebe izi mpunzi mo batsindira mu Rwanda Abongereza, n'izi ntambara zo muri Congo, mukareba n'amafaranga miliyoni 360 z'amapoundi baheje Paul Kagame, bigaragara ko ari ugufinansira iriya ntambara ngo bakreatinge igihugu cyabo bazatuzamo bariya, ukabihuza n'ukuntu Paul Kagame yavuze ngo ntimuzatangazwe nuko ngo hari igihe ngo Abanyarwanda bazashiduka ngo u Rwanda rutuwe n'abanyamahanga gusa. Ahubwo umugabo ntacyo atababwiye watangiye kubishyira mu bikorwa. Niba se Abongereza batangiye kumuha amafaranga igihugu arimo arakigurisha mu by'ukuri,
abongereza baramwohereza abanyamahanga bazaza gutuzwa mu rwanda bakamuha n'amafaranga ashoboka ngo ateze izo ntambara mu karere kandi ikibigaragaza ni utabibonaza kumubona ko ntabwo afatirwa mbarigo ariko ibi bintu rero no tubona bigaragara ko abongereza aba ba imperialiste bashaka gufata u rwanda bakarugira nka ukraine ariko rero kuva 1956 mu by'ukuri twese turabizi neza ko u rwanda nubwo abantu batabireba babireba mu yindi maje yindi twese turi abanyarwanda turabibona ariko twe turabizi twisobanuriye neza ko u rwanda rukoreshwa n'aba imperialiste mu nyungu zabo mu gusahura umutungo wa congo no guteza akajagari mu karere kugira ngo bashobore kugenda bibi bya rubanda by'abaturage byo muri afurika ariyo mpamvu ubona ko nk'abafaransa ubwo batangiye kwirukanwa mu biriya birere by'abafaransa za nigeri za burkina faso za mali ndetse na hariya za biyento na za senegali mo mayibona iriya revolusiyo yahabaye abafaransa birengagije ko bamaze imyaka 26 batukwa ko ari interahamwe bo bateguye jenoside ariko uyu munsi kagame arimo arakorana nabo bikwereke ko rero abafaransa uko baruzinga interesti muri ibihugu bakoronizaga kugeza mu iki gihe aka kanya barimo barayiyomeka kuri kagame kugira ngo kubera ko babonye ko niwe utagira pariroma utagira sena izamubaza aho abana ba rubanda bagiye aho batwara 600 bagira hariya sake bagatwikwa kongera abandi 1400 bagapfa kongeramo 2 izi ntambara tumaze kureba abantu bimaze kugwamo biteye ubwoba ariko nta muntu uzamubaza aho ajya nawe mwayibonye ko wenda dushobora kubivuga mukavuga ngo ni impuha bazi ko umuntu bita Paul Kagame mo hagati mu ntambara mwino ntambara yatangije ari muri paroma yavuze ngo mwebwe ntumenya n'ibitambuka kuko ngo mubimenya ngo twaragezeho turi mu kazi ibi ngo kandi abana banyu ngo babakora umuti bakora umuti abagwayo n'abagira gute ariko ibyo byose ntabwo ari mu nyungu z'abanyarwanda ni mu nyungu z'aba imperialiste kose wenda Kagame nabo bafatanya babonamo 10% basaruzamo icyacumi ariko mu by'ukuri ntawe uyobewe ko nyuma y'ibi byose hari ingaruka zizagaruka mu bihe Paul Kagame akaba yarahisemo gukurira aba imperialiste akaba yarahisemo kuba tipotipo mu kinyejana cya 2021 tipotipo ni wa wacuruzaga bene wabo wo muri Zanzibar yabacuruzanyaga n'abarabu karahava rwose baratunda abantu karahava ariko nawe ibyo byose yaje kuba yacuruzamo amabiliyoni yari afitemo ubwo ya miryango iharanira uburenganzira bwa muntu yari ishamikiye kubihaye imana yamujyanye mu nkiko amafaranga yose yari yaravanye mu bucuruzi bw'abacakara ibara ya frizinze yose yapfuye nk'umukene ari nabyo muzabona kuri Paul Kagame ibi byose murabibonamo akoreshwa mu gusenya akarere mu nyungu z'aba imperialiste sudani bayiciyemo kabiri reba aka kanya uko bimeze barashaka na congo kumera nkabo tripo reba ukuntu yari imeze neza reba ibyo bayikoze kandi nuko ko umuntu bita Paul Kagame yashyigiye atuye ko bagomba kurasa aka kadafi ibi byose murabyibuka bigaragara ko umuntu bita Paul Kagame ni umukozi wa imperialiste we he doesn't care icyo ashaka ni amafaranga avanamo ariko ikintu wirengagiza nta muntu wakoreye ba imperialiste kurusha Mobutu yakoreshejwe mu gusenya Angola bamusaba gufasha Savimbi irya myaka yose intambara zabaye zo kwa Savimbi abanyamerika banyuriraga umuntu bita Mobutu agatanga ubufasha kwa Savimbi ariko se byarangiye gute Mobutu bamuhambye nk'imbwa za biliyoni ziyari afite zagiye he Kadafi biliyoni ziyari afite ziri he ba Kadafi amabiliyoni z'amabiliyoni z'amabanki bafite amafaranga bashobora no gufashisha umugabane w'i Burayi wose amafaranga ari aba ba imperialiste baragarukana baragushyiraho nyine ukayarundanya igihe cyazagera bagukurambira bakuvanaho bagashyiraho ingufuri bakayatwara ibi byose mubona nawe aba arimo akora amagira gute nawe nicyo kibazo afite kandi muzayibona rero akaba yahisemo gukuri aba imperialiste ubwo abantu batekereza ngo bashaka barikanizasiyo umuntu bita Paul Kagame ntago ari ibye naho intambara zitegurirwa ntahazi gusa icyo twavuga ni uko ari igifura kubera yuko ni umuntu wakunze kuba agaragara ashaka kubeshya ko ari panafricanisite ariko mu by'ukuri akaba ari umuntu wahisemo kubona gukorera aba imperialiste kugumya kunyanyasa abirabura bagenzi be nk'uko mu bacakara nta muzungu bakubitaga umucakara
ahubwo baturanyaga bamwe mu bacakara akaba aribo banyanyasa bagenzi babo. No mu gihe cy'icuruzwa rero rya bariya bacakara, twese turabizi neza ko uwo bita Tipo Tipo muri Zanzibar yakoreshejwe ari we wakubanaga n'abari mu gucuruza bagenzi be. Na Paul Kagame niko bimeze, ari izi ntambara mubona ko zo muri Kongo zimaze kwicana guhitana abantu kaza umubare. Ubu rero gahunda igezweho arimo arashaka noneho kudestabiliza Uburundi, kubera ko Uburundi abona ko bumubangamiye hariya. Irya narrative mumaze iminsi mwumva ngo imihoro ngo baguze imihoro ngo bayiha imbonerakure ngo zigiye muri Kongo kwica Abatutsi ubwo byento, ariko gahunda bakaba bafite nayo no kudestabiliza Uburundi. Izo gahunda zo barazifite cyane, izo gahunda zirahari, abarimo gukurikirana cyane, gahunda zirahari. Makuru tugiye tuvana i Burundi nabo barabizi, ariko ntabwo baryamye, ntabwo basinziriye. Ariko ikigaragara cyo no kumuta Paul Kagame ashaka kuzadestabiliza Uburundi, igihe cyo igihe azamo zirwaye ziriya ntambara zo muri Congo, arashaka fronte y'i Burundi kugira ngo Abarundi batazajyana ingufu nyinshi cyane hari. Ibi nabyo turimo turabireba, ariko ikigaragara cyo ni uko ashobora kuba yibeshya cyane, kubera ko hari byinshi atazi kandi bishobora kuzamutungura nk'uko FARDC batekerezaga yamutunguye, akaba amaze imyaka ibiri ataragera kuri objectif, kuko objectif ntabwo yari yashakaga. Yashakaga muri Capitale Mondiale di Courtin hari y'urubaya, ariko Abarundi bakaba barashyizeho urukuta, bakamubwira bati hariya ntabwo uzinjirayo keretse nuraguza zigashya, naho ntabwo bizakunda. Ariko ibyo bikatubwira tuti banyarwanda nibona akazi, ni ya mibare mike ya Kagame buriya, sinzi niba agira abajyanama. Kongo iriya dushobora kuyiprofita tudatejeho intambara. Ibyo buri munsi mba haforumire, dushobora gutungira kuri Kongo tudateje intambara, kuko iyo ufite umuntu w'umukire ufite byose utegura mendevu, ugategura pouvoir d'achat, waba afite ibyo kugurisha ukamugurira, ubundi akaba amayishanje. Guhitamo kuba umukozi wa imperialiste ugateza intambara icya mbere ukica abaturage n'igihe kirekire, kandi nyuma y'igihe nawe uzabigenderamo, niko bizanagenda, muzaba mubireba ibi bintu ntugire ngo ntibona bimeze gutya. Ariko icyo barimo bashaka, bashaka gusenya Afurika, nibyo barimo izo gahunda. Ntawe uyobewe ko izi ntambara zose ziterwa n'aba ba imperialiste, aba jihadiste tubona muri ya bihugu bya Sahel, n'abafaransa babakreatinze, kubera ko bariya abantu bo muri francophone bari batangiye kuvuga bati no tugomba kuva muri France faniki bati nimuvamo tuzatungwa n'iki. Mwese murabizi ko abanyaburayi ntacyo bafite, batunzwe n'imitungo bavana muri Afurika, bakagenda bagafata bamwe muri twe bagafatamo bya biharamagara bakabigira abaperezida. Reba nk'umuntu nka nk'umuntu nka Sassou Nguesso, umukozi wa imperialiste Macky Sall we yaracatse kubigerageza Kagame yamushutse, ariko ba Sonko yamubwira bati barakubeshye muri mari mwabi uko byagenze za Burkina Faso za yose. Ubona ko abazungu bagende bagafata abantu bene wacu akaba aribo bakoresha kudukubita udufuni, bakoresha kuduteza buriya bukene mu bumwe, bo bakibwira ko babayeho neza, ariko icyo batajya bamenya nyuma y'ubutegetsi bwabo barangira nabi bose. Saddam Hussein ni mu ntambara za Iran ari he, yagiye ati Kadafi yagiye ati Mobutu yagiye ati n'abandi bose ba Bokassa bagiye bate baca sitayiro bagiye bate, ntabwo bakoreye Abanyamerika ni kimwe. Abyo tugaba twabwira ngo banyarwanda babone akazi, izi ntambara za Paul Kagame no kumya gushotura baba Barundi baba muri Congo, ariko ibi byose ikimukubitira turimo turakibona, kandi nkeka ko ibi byimbye bigiye guturika. Ikigaragara cyo asa nk'urimo gushaka kwihutisha intambara, yibaza impamvu bitihuta, ariko strategi FARDC imutwaramo ni nziza. Rega buriya ufite minzi nta kiba kikwihutisha. Kagame arabara kudufasha nyavana mu Bongereza, kandi nabo bihishe baje muri suforume y'impunzi y'iki yaba Macron aje muri suforume ngo barinze ngo cadeau de regalo. Ariko mu by'ukuri Congo ikomeje kuproronje intambara ikagira ndende aronterme muta Paul Kagame na RDF bazasohokamo hari, usibye ko bitazagera icyo gihe, kuko imyiteguro y'intambara twese turimo turayibona ko irimo irimbanyije, kandi banyarwanda nyarwandakazi.
kari agatsi koko barabizi ko barwana no kutaruzaruzinga ubutegetsi. Ikiriho ni kimwe nuko bagomba kurwana mpaka ku wanyuma, kuko bari bose murabizi ko mapping report irabategereje. Barabizi ko umunsi baruzinga inkoni y'icyuma bari bose mubona. Niyo mpamvu ubona bafasha abanyarwanda ingwate, bikaba bigaragara ko mu by'ukuri bifuza kuzababohera mu gihugu, bakaba ntago ari imbohe, nk'umutaka ukingiye kari agatsiko. Kandi abanyarwanda barabizi. Ariko niho rwa rukobwa tuti ba jenerali, ba koloneli, ba majoro mudafite amaraso ku ntoki, mudafite amaraso ku biganza, kuki mwumva mugomba kuzasinkingana cyangwa mugomba kuzarohamana n'agatsiko? Agatsiko kazagenda konyine, akivuruguta mu ibyo byaha konyine, kuko ibi byose turabizi ko nyuma y'ibyo byose hazaba urubanza. Akaba niyo mpamvu nkunze kubabwira ngo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza, nyuma y'ibi byose bari abadepite n'abasenateri batavugira rubanda dufitanye urubanza, nyuma y'ibi byose izi ntore ziri aho ngaho zituramye. Ariko nkeka ko igihe kizagera, turimo turabona intambara irimo iraza tuyireba, umuriro urimo uracumba, amaguma zirimo zirabira, ejo bundi nibiturika hari abazaba barimo biriza ngo ye babaye babaye baba ngo mahanga ntiyatabaye, baringinza abantu ngo basohoke. Twari katumye turi kuri uko bigenda, ariko gahunda iriho RDF mu mutapo Kagame, gahunda ndende. Aravuga ati intambara ya Kongo nakagombye kwinjiramo kiwazi, Burundi mbanje kuguteza ibibazo, noneho mu gihe Burundi barimo barwana n'izo zagara zagara, aba narwana iyo ntambara hari nibyo barimo. Ariko niko bajya bavuga ngo aba hinzi bajya inama inyoni zijya izindi, cyangwa ngo inyoni zijya inama no, abahinzi bajya inama inyoni zijya izindi. Kagame arimo ararwana no kugira ngo arebe ko yamena amazi ku gishirira, yamena amazi mu muriro, ariko ikigaragara cyo ni uko satindi izabyara ikindi. Kandi ibi byose turimo turabira abanyarwanda. Izi ni intambara twamubwira tuvuga tuti uretse kuba mta Paul Kagame na clique bakorana, barahisemo kuba abakozi ba mpatsibihugu, abakozi ba imperialiste, ariko bakaba bazicisha Abanyarwanda. Mwibuka ko izi ntambara mubona muri Kongo hariya zihitana abana ba rubanda, nta mwene Rutagambwa uzasangamo, ntacyo murubamo, nta mwana wa Ibingira uzasanga ku rugamba, nta mwana wa Murokore, nta mwana wa umuntu bita Sande wa Kabarebe ntuzamusanga ku rugamba. Guess what, bamwohereza abana babo muri Canada, muri Amerika n'i Burayi ku bwinshi n'abagore babo. Kubera iki? Barabizi ko nabyo ibyo barimo ari iby'igihe gito, bitendetse ku butegetsi. Hari igihe bigize kuba bashayininga aho banyuze hose, ariko uyu munsi wa none navuga ngo Kagame na Click, Kagame na Killing Machine bitendetse ku butegetsi, bameze nka wa muntu wuriye igiti yarimo agitema kigiye kugwa, haje intare yurira igiti, ageze mu giti asanga harimo inzoka izimusanga kumurya, agiye gusimbuka ngwe mu mazi abona ingona nayo irasimye kumureba, yari asigaje afite ibintu buryo agomba guhitamo gupfa. Aguma mu giti inzoka iramurya, aramanuka hasi intare iramurya, arasimbuka mu mazi ingona iramurya, nuko byari bimeze. Kagame na Click rero, Killing Machine, niko bameze mwino ntambara binjijemo, bameze kuriya. Kandi icyo batabona ibi byo, urabona ko izi ntambara za Paul Kagame n'aba ba imperialist bamuri inyuma, ariko hapfa abana ba rubanda, ni exactement copy paste ya Ukraine. Murebe muri Ukraine uko ibintu byagenze, ni exactement niko bizanarangira natwe. Aho tuguma tuvuga abantu bacecetse n'ibiki byose, ariko ibi byose bikaba birimo byerekeza ku iherezo, ibyo turimo turabireba. Mukaba mvuze rero, mvuga ngo banyarwanda, nyarwandakazi, mugumye ufite amakuru ugize gute, cyane cyane tumenye kubwira abantu b'i Burundi ko bagumya gucana ku maso, ndetse n'abafite amakuru bakayaduha aho mu burasirazuba bwa Kongo, nabo bagomba kwitonda kubera yuko Killing Machine ishobora koherezamo abatekinisiye bakica abatutsi, kugira ngo babone impamvu, babone pretext. Ubundi naho birashoboka kuko iriya mihoro barimo kubataginga aho nabyo birumvikana cyane, ariko mu by'ukuri bino byo babikoraga kubera ko Kagame arimo afite gahunda yo kudistabiliza Uburundi,
kugira ngo arebe ko Burundi bwagabanya ingufu bujyana muri Kongo kubera ko bumubangamiye kwinjira rubaya. Nizo gahunda zihari. Ibi byose ko tukaba tuzabigarukaho mu kiganiro kirambuye ku wa gatandatu, aho nzava imuzi n'imuzingo ku iki kibazo cy'u Burundi, uburasirazuba bwa Kongo, ndetse ture muri geopolitiki uko zabihagaze, ndetse tuzamuke na imperialiste tubereke ko bamwoshya ari wa handi bavuga ngo umuheto woshya umwambi bitari bujyane. Kagame baramubwira ngo bari kumwe ariko abapfa ku rugamba hariya n'abana barwana. Murakoze rero, nk'uko bisanzwe cyari ikiganiro kigufiya cyane. Mwari kumwe nanjye François mutuye mu bw'ubuyobozi bwa Radio Umwe, ibiganiro bya Radio Umwe n'Akadashira turi kumwe kandi turabakunda. Mujye mwibuka gukora subscribe ndetse like and share, kandi mukibagirwe no guteraho za komantari kubera ko tugenda tumenya uburyo tugenda tutunganya neza ibiganiro n'uburyo tubateguriramo amakuru. Murakoze.